Mwah. Shaka karibu rero. Harya ubwo ko ari igihe wahageze mbere, biragenda bite? Cyangwa tubihindure mba ari igihe uguha karibu? Harabaho guhana karibu, kuko ariwe wahageze mbere, ariko si nawe wateguye. Ubu ni nkaho uri iwanjye. OK, nta kibazo, ubwo duhanye karibu. Ko wari ugiye gutinda se, byakugendekeye bite? Cyakora nabonye umukobwa wubahiriza gahunda pe. Keretse hari ikindi kibazo cyambayeho kidasanzwe, ariko kubahiriza igihe biba ari intego kuri njyewe. Ni byiza rwose, ariko wambaye neza, by the way. Merci. Ni uko nzabivuga nkaruha, kuko kwambara neza wabigize ingeso. Ni ukuri sinibeshye, umukobwa nashakaga yari ameze nkawe. Uvugishije ukuri, kiri? Ukuri kwambaye ubusa. Imico, imyitwarire n'imigirire nashakaga ku mukobwa tuzabana yose urayujuje. Sha, si ukukwigana, ariko nanjye umusore nasengeye n'umeze nkawe pe. Nabaye umuhamya ko iyo umuntu asenze Imana imusubiza pe. Niyo waba umbeshye, amagambo nk'aya ntacyo yaba atwaye. Chéri, mu byo ntashobora ni ukukubeshya birimo. Buri gihe mba nsenga Imana guha umugisha uru rukundo rwacu, irurinde igisitaza icyo ari cyo cyose. Ubu se igisitaza cyava heyagi? Ahubwo vuba aha ndatangira kukwereka inshuti n'abavandimwe, mbabwire ko twenda gukora umuryango. Ubwo si izo nshuti zawe na bene wanyu nihatagira abanyishimira, nabwo uzakomeza unkunde? None se ko nzaba ngiye kubereka uwo nkunda, nzaba ngiye kubasaba uburenganzira bwo kugukunda? Ariko hari igihe umusore ajyana umukobwa iwabo, ugasanga ababyeyi ntibishimiye umukazana bazaniye. Ibyo se ni ikibazo cyanjye, yagi? Ngewe naragukunze. Icyo nzaba ngiye gukora ni ukubereka uwo nakunze. Urumva rero, utazabyishimira azashaka uwo akunda nawe amugira umugore we. Yewe, hahirwa ngewe ukwifitiyeho umugabo pe. Nanjye nasumbije abasore bose umugisha, negukana Agnès, umukobwa w'imico n'uburanga. Yabaga byashobokaga mba nguteruye ukabona uko nkwishimiye. Yewe, nanjye nabyishimira cyane, nuko aho turi nyine hatabitwemerera. Ubundi se kuki ukibana na mukecuru wawe? Uzi ko iyo yabaga wibanaga nagusura buri munsi? Kwibana ni byiza, ariko ni na bibi cyane. Kubana n'ababyeyi byandenze abasore batesha umutwe, kuko nari nkeneye kuzahura n'umusore umwe usa na Chris. None se ngewe ngutumiye ukajya uza kunyisurira, ntiwabyemera?